mwiriwe inshuti z'imigisha TV. Uyu munsi noneho tujye kubakorera, tujye kubereka uburyo mwakora confiture y'inanasi. Ntabwo bikomeye kuyikora, ni byoroshye cyane, simple, ku buryo utakirirwa ujya kugura confiture mu ma supermarket. Nawe urabibona, tuzajya ubyikora mu rugo rwose, ntacyo tutazabagezaho, ntacyo tutazabigisha. Rero confiture y'inanasi, mbere yuko uyikora, ufite inanasi, ufite isukari, n'amazi makeya. Tugiye gutangira, turayihata. Manza. Ibiti tukabikuramo, tukayihata. Ya nanasi rero yabonetse, mukanya tugiye kubigenza, urahita ubisya, tubone kubirinda kubibiza. Noneho tumara kubibiza, ubwo nibwo turagenda kubona confiture yawe ukuntu igiye kumera. Rero tegura urebe neza, tugiye kuyisya. Rero twayisya, iyo urangije kuyikata tuyishyira muri blender tukayisya. Ntabwo ari ibintu bigoye, ni ugukata inanasi ndetse ugakata duto duto ukadusya. Ushyiramo amazi makeya, make cyane, ushyira mu tuzi duke. Ngeza agapfundikira, tugiye kubisya rero. Kubiza, urabona urabibiza bimeze nk'uko, ntabwo umaze kubisya. Noneho urangiza ushyiramo n'isukari, karindire kabira gashya nyine. Rero nuko byatangiye kubira, ngenda ukomeza uvanga, niho byamara kubira neza ukabikuraho bigahora.
Murabona rero ko ya computer yacu yabonetse, ona kifashe imeze neza, ushobora kwisigira ku mugati kandi umva nta nubwo bigoye pe. Nta mpamvu yo kujya mu ma supermarket ngo uragura ngo amakomputiye uzajya ubyikorera mu rugo. Urabona ukuntu imeze, iraryoshye, atestinga neza. N'iyi nanasi rero ushyiramo isukari ukabisa, ubundi ukabisya. Waba udafite blender ukabigira, waba udafite blender ukakata duto duto cyane ukabona kubibiza. Rero mwakoze gukurikirana video zacu, mwibuke gukora subscribe na share na commenter kugira ngo murusheho kubona amavideo yacu yose agenda atambuka. Murakoze, Imana ibahe umugisha.